njya magarara nkanatinyuka kavuga ko nta muntu wigeza nzamu. Uyu Dogiteri Nsabi abantu batangiye gufata nk'umwiyemeza indengakamere, aho ubu ajya kuri kamera akavuga ngo njye nta muntu n'umwe wigeze unzamura. Yo komera cyane Kira. komera Yakubaza ikibazo kimwe kitagira icya kabiri. Nsabi uri boss we cyangwa uri boss we? Nsabi genga. Uwo niwe bita Dogiteri Nsabi, niwe twa Killaman. Killaman wafatwaga nk'ari boss wa Nsabi, aka kanya ibintu bikaba byarabaye amayobera. Abantu benshi ntago barashimaka gese no kubera iki Dogiteri Nsabi yavuye muri Killaman Empire cyangwa se ngo akaba yarananije Killaman. Killaman niwe abenshi bavuga ko cyangwa se nawe ubwe yigire ku kinyamakuru aravuga ngo Dogiteri Nsabi yamwatse amafaranga atabasha kubona kwishyura, kandi ngo bivugwa ko yamusize mu bibazo anabona RPM ukuntu dashboard yari ihagaze. Dogiteri ahita abona itangiro ryo kumuca amafaranga Killaman atabasha kumwishyura ngo arenga miliyoni ku kwezi y'amanyarwanda. Abantu benshi bakibaza ngo kubera iki Dogiteri Nsabi yagiye kwitangazamakuru. Abanyamakuru murabizi babaza byinshi, yabaje Dogiteri Nsabi bati ese Dogiteri Nsabi kuki wiheneye ku muntu wakuzamuye? Ikibazo cya Nsabi nk'uko nakibahaye mu itangiriro, Dogiteri Nsabi yarasubije ati njye nta muntu wanzamuye, ninjye wizamuye bifashijwemo n'Imana. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uyu mugabo kuva ku itangiriro mbere yuko mutangira kumumenya muri benshi, tunasoreze ese aka kanya kubera iki birangiye finali yigaragaje mu bantu mu buryo butari bwiza. Ndabizi abantu benshi mufata nk'aho atari umuntu mwiza, gusa ariko njye mbona buri kintu cyose kigira impamvu. Mureke twinjire muri ibi byose turebere hamwe. Dogiteri Nsabi waje ufite amagambo meza asekeje, yinjira mu mitima y'abanyarwanda, ubu aka kanya akaba atakiri kugaragara muri content nyinshi. Ngira ngo ababizi ubwo muheruka kureba ibiganiro byo muri Genesis Comedy hashobora kuba haciyeho nk'amezi 6 atageramo, bivuze ngo hari icyahindutse muri we. Ibyo nibyo tugiye kurebera hamwe. Wowe uneze amatwi, reka ngusabe gukanda subscribe mbere yuko dutangira ikiganiro kirambuye, wandike na comment umbwire ko wumva ibi bintu, munambwe mbategure n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye. Mureke tubanze turebere hamwe intro ya YouTube channel, turaje dukomeze mu masegonda 15 mwihangane mureke gukuramo video mutarumva amateka y'umugabo niba mushaka gusobanukirwa birambuye. Yaranzanye ansize ahantu ndi kubona nta n'inyoni ihari. Uyu ni Dogiteri Nsabi waranzwe n'udukozo twishi, ubwo yagiye avuga amagambo agiye atandukanye asekeje, dore ko mbere bwa mbere atangira kugaragara mu Banyarwanda cyane yaje ajya muri Killaman Empire. Icyo gihe yarafite amagambo meza nk'ayo ngayo. Biratangaje ko aka kanya atakigaragara mu maso yacu, cyangwa se bitakigaragara mu Banyarwanda neza ko umusore nk'uyu nguyu asigaye yiyemera. Abenshi bagafita ngo nuko amaze kubona amafaranga menshi. Urebye nkanga ari muri Genesis Comedy. Oya. Wagiye gukora iki? Ngiye kubakubita n'amabere mwonse mukiri abana. Amabere. Umva mwa andano nkwereke. Naho turasha kurehumura. Umva. Nese uyu ni muntu ki ni gati kiziramye ndani zo zatuma tubwira ngo magambo. Roja mwana Nsabi ugiye kuza ahantu ndi unyenda ari birahasha uraje n'uturaha 27 na 30 twanje ku ruhande bagushiramo n'udutunguru nyamuna. Amazina nyakuri ya Dogiteri Nsabi bamwita Eric Nsabimana. Yavutse mu mwaka w'1999 mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru. Ni umwana wa kabiri mu muryango w'abana 4. Yize amashuri yisumbuye muri GS Muhoza, yiga ishami rya MCB Mathematics, Chemistry and Biology. Yatangiye gukina amakinamico n'urwenya kuva hafi ya 2013 akiri mu mashuri mu gihe cya COVID-19. Yakoze video z'urwenya zakunzwe cyane ku mbuga nkoranyambaga, bituma abantu benshi bamenya impano ye. Yamenyekanye cyane muri Dogiteri Nsabi Comedy hamwe n'andi matsinda n'ibiganiro bya comedy. Nsabi yarikuye ku izina rye rya Nsabimana. Dogiteri yahisemo kuko yize MCB.
dogiteri yahisemo kuko yise MCB. Ubwo nituvuga MCB mwumve ibijyanye n'ubuganga. Dogiteri yahisemo kuko yize MCB, ishami rikunze guhuza n'ubuganga nubwo atabaye umuganga. Mu kiganiro cya 2023 yavuze ko yari akiri ingaragu kandi ko yashakaga kubanza kubaka ubuzima bwe n'umwuga mbere yo kwinjira mu nkundo. Icyatumye akundwa cyane imvugo ye idasanzwe, uburyo yambara ingofero, karuvati, ikoti na marinete, uburyo akina nk'umuntu utuje ariko agasetsa cyane. Ayo namwe mu mateka ya Dr. Nsabi kuva ku itangiriro kugeza aka kanya. Dr. Nsabi ni umwe mu bantu bagira amagambo asekeje, dore ko yasagirirwa icyizere cyo kujya akina mu nkinamico nyarwanda, ngira ngo abenshi murabizi. Uyu musore ahubwo yahinduwe n'iki? Ntabwo tuzi impamvu Dr. Nsabi yahindutse kuriya, nta nubwo tuzi impamvu yafashe uriya mwanzuro. Abenshi bavuga ko iyo umuntu amaze kubona amafaranga ahita atangira kurengwa, ariko nanone ntabwo tubifatiraho umwanzuro. Gusa ariko nanone ntabwo yagakwiriye kuvuga ko Killaman atari wamuzamuye. Yego nubwo bigoye ko umuntu yakuzamura bira biterwa n'impano yawe cyase nuko wowe ubwawe n'intambwe utera mu buzima, ariko nanone tuba tugomba kuvuga tukageraho tugarukira. Dr. Nsabi n'ubu ngubu turacyamukunda. Ikibabaje nuko atakigaragara mu nkinamico nyinshi, ikibabaje nuko atakigaragara muri komedi nyinshi, akomeza kugenda atakarijwe icyizere uko bukeye nuko bwije. Ndizera amakuru najya hanze ya nyayo yuzuye nzabakora ikiganiro cyabwira impamvu Dr. Nsabi yihenuye kuri Killaman cyase akaba yaramusabye umushara uremereye. Yaronaga uburyo RPM ya Killaman imeze n'igihe yari arimo ko bitari bimeze neza. Reka dusoze iki kiganiro nabwiye ngo niba uri mushyashya kandi subscribe, wandika na comment, ukande na like, niyo y'ingenzi cyane kugira ngo ibindi biganiro tuzadusohora mujye mubikurikirana cyangwa se ubashe kubona notification. Murakoze cyane. Njye wumva banyita Kwishi.